Deka nongere nk'ikaze nongere nkwifurize kugubwa neza we tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye by'umwihariko wowe wakanze subscribe kuri Philox TV show usiga commentaire usiga like ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye bituma ibiganiro byacu bigera kure kugira ngo bigere no ku bandi benshi bakunda story nk'izi ngizi zivugwa muri showbiz by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kuri no munsi rero nk'uko umaze kwibona kuri iyo foto cyangwa se kuri ayo magambo atumye ukanda kuri iki kiganiro, ndagira ngo tuganire ku nkuru yakomeje kuba nini ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no kuvuga nkoranyambaga zitandukanye dukoresha hano mu gihugu cy'u Rwanda. Abenshi mwamaze kubibona binyuze ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za East Africa Promoter. Murabazi yuko ni imwe muri company zikomeye kugeza kuri no munsi hano mu gihugu cy'u Rwanda zitegura ibitaramo bikomeye ndetse bakanabitegura no hirya no hino no hirya y'igihugu cy'u Rwanda, ubwo ndavuga muri East Africa. Murabizi iba mu mugabo bita Mushyoma Joseph Muramuzi, umwe mu bagabo bakomeye cyane kugeza kuri no munsi, ibyitwa Iwacu na Muzika n'ibindi byinshi bitandukanye n'andi masho menshi mwabashije kwitabira yagiye ayategura. Iyi East Africa Promoter rero baje kongera gutangaza kuri no munsi yuko icyitwa Iwacu na Muzika Festival igiye kugaruka by'umwihariko muri uyu mwaka cyangwa se season ya 2026 igiye kugaruka. Bamaze no kugaragaza uturere ndetse n'igihe izatangirira n'igihe izarangira, byose naje tubigarukeho. Gusa ariko abantu benshi bagize impungenge ndetse bigiye no gukoma mu nkokora, nubwo bamwe bavuga yuko umushinga wo bita Bruce Melody ndetse na The Ben mu minsi yashize bo babishyize hanze banabwira abakunzi babo bavuga bati tugiye gukora ibitaramo bizenguruka igihugu cy'u Rwanda muri iyi mpeshyi igiye kuza. Aba nabo bagiye kubikora mu gihe kimwe, igihe hari abantu bose bari kwibaza bati ese bizakunda bite, ese organisation y'ibi bintu bizahura bite. Abandi bati ese Iwacu na Muzika tutagiye kubona mu bita Bruce Melody cyangwa se The Ben, kandi iki kintu twe twiteze byo bizagenda bite. Ibyo niyo ngiye ngo tugaruka muri kiganiro. Icyo ngusaba ni kimwe gusa, no gukanda subscribe yawe, usige commentaire yawe, usige share cyangwa se ino video igeze ku muntu wakunda story nk'izigize muri showbiz. Ngiye buri kuba kuri micro ni Philox Aime, umwana wo mu ntara. Murabizi tubana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nyinshi zirimo TikTok, Facebook, Instagram ndetse na YouTube. Nkurikiye muri akakangire kamwe ikaze muri ubu buryo nze tuganira byinshi bitandukanye kuri iyi nkuru tugiye kuganiraho kuri no munsi. Deka nongere nk'ikaze nongere nkwifurize kugubwa neza wowe ubanye nanjye uherereye mu bice bitandukanye by'igihugu, abantu muri mu majyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba ndetse n'iburasirazuba, namwe muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Gusa ariko mubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda ariko mukunda zino story cyangwa se mukunda uburyo tuganira showbiz buri munsi kuva ku wa mbere kugeza ku wundi kuri YouTube channel yanyu Philox TV show. Kuri no munsi n'ubundi ntabwo ndibuze gutinda, ndagira ngo tuganire byinshi. Gusa ariko icyo ngusaba ni kimwe, niyo subscribe, ni like, ni commentaire yawe, ubundi tukagendana neza ku muneza. Bazi kubikubwira yuko yo bita East Africa Promoter ifatanyije na company cyangwa se na kompanyi itumanaho hano mu gihugu cy'u Rwanda yo bita MTN bagiye kugarura icyitwa Iwacu na Muzika Festival. Bamaze kubitangaza, bagaragaje yuko ari coming soon, igiye kuza mu minsi iri imbere. Bavuze ko igomba gutangira mu kwezi kwa gatandatu guturuka ku itariki ya 20 kugeza ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 8. Nkuko babigaragaje hari uturere dutandukanye igomba kunyuramo, harimo akarere ka Huye. Bagaragaje yuko ariko bazahera mu bakurikizeho, ubwo Huye ni mu ntara y'amajyepfo, bakurikizeho Ngoma ni mu burasirazuba, ndetse bahita bakomereza hitwa Nyagatare. N'uburi Nyagatare ni mu burasirazuba cyane ko irantara nini, bisaba ko bacama amashift bakajya mu bice bitandukanye. Ubwo nibava Nyagatare bazahita bajya aho bita ku Kibuye cyangwa se mu burengerazuba mu karere ka Karongi, then bakomereze mu ntara y'amajyepfo, ubwo bazahita bahagaruka mu karere ka Muhanga ndetse bajye mu majyaruguru aho bita Musanze, naho bagenda babahereza show ya danje. Ubundi izi show bazifungire cyangwa se bazisoreze hariya ku Gisenyi cyangwa se mu ntara y'Iburengerazuba n'ubundi mu karere ka Rubavu. Abantu bari bayiteze kuyibona i Rusizi ntabwo izerekezayo. Icyo nakubwira kire kugeza kuri no munsi, abantu benshi bahise bibaza n'uburyo ibi bitaramo bigiye gupangwa cyangwa se uburyo bigiye kuba bigahurana n'ibyo Bruce Melody ari gutegura ndetse no bita The Ben bagomba gufatanya bazenguruka igihugu cy'u Rwanda. Gusa ariko mbere ko tubyinjiramo, ndagira ngo duhere ku ngingo ya mbere benshi bari gushimangira cyangwa se ari kugaruka bavuga bati ibi bitaramo bizabangamira ibindi cyangwa se hari uburyo bizakoma mu nkokora ibindi. Icyambere bahereye bavuze yuko turabizi yuko bita Bruce Melody tabiri Iwacu na Muzika inshuro irenze imwe, nyuma baza guhindurazamo bita King James. Abantu benshi bari biteze kubona The Ben, kandi iyo tugarutse ku masezerano The Ben afitanye no bita Bruce Melody, nuko mu gihe bagomba kuba bari gukora ibitaramo byabo nkuko bamaze kubyemera nyuma y'impaka ndende, nuko nta wemerewe kujya mu kindi gitaramo by'umwihariko kizabera hano mu gihugu cy'u Rwanda, habe no kugipromoting usibye no kukijyamo
bitaramo rero benshi bari kwibaza bati ese ko twabonye uwo bita Riderman umwaka ushize yari arimo, King James yari arimo, twabonyemo Bruce Melody, urumva ko umwaka wabanje yari arimo, iyi wacu na muzika y'uyu mwaka cyangwa se ino season ya 2026 bazatuzanira nde, cyangwa se ninde muhanzi wundi twavuga ko ari munino zabo urimo, cyane ko niba ushize bakemozera bari barimo, benshi batangiye kumentioninga amazina gusa. Ariko mbere ko dukomeza, nawe uri hano ndagira ngo manuke muri commentaire umbwire ese wacu na muzika festival urumva ari ngohe muhanzi bahazana cyangwa se bakongeramo, cyane yuko ubushize twabonye barimo Juno Kizigenza, twabonye Mariel Ways, twabonye Neri Ngabo. Ese wowe kuri ino nshuro uraza kuvuga ndurumva ari nde bazanamo? Twabonye na Kivumbi King, cyane yuko umwaka ushize nawe yari arimo na nibigarutseho, ariko se kuri ino nshuro ndakomeje kubona benshi bamentioninga ngo bita Logan Joe, abenshi bamentioninga witwa Waboy n'abandi benshi batandukanye. Nawe uraza kumanuka muri commentaire umbwire icyo ndimo ndagarukaho n'ikijyanye n'uburyo abantu benshi bari kwibaza bati ese nuwuhe mushyitsi uzaba ari mukuru, nuwuhe muhanzi uzaba ari ground tuzaba dutegereje kumubona kuri stage kugira ngo tumenye ibyo turimo muri rusange. Ubwo rero kuba Bruce Melody na The Ben badahari ni kimwe mu bintu abantu benshi bagarutse bavuga bati ibi bintu bigiye gukoma mu nkoko iyo bita iwacu na muzika festival igiye kuba kuri ino nshuro. Gusa ariko ikindi kintu cyo twanagarukaho tuvuye kuri line up buryo ipanzwe, ubwo urumva ko abantu bamaze kumenya yuko Bruce Melody na The Ben ntabo twahise tubona ikira abantu bahise bahuza bakavuga bati ibi bintu bigiye kuba mu gihe kimwe, bigiye kuba mu mezi hamwe no kuzenguruka igihugu cy'u Rwanda. Ese Bruce Melody na The Ben baramutse bahuriye ahantu hamwe na iwacu na muzika ariho baje, ni bande bashobora kubura abantu, ni bande bashobora kubura abo bantu baza kuvibinga cyangwa se kugira ngo iki gitaramo nyine kibigira abantu benshi bati, cyane ko East Africa promoter ndetse na Bruce Melody na The Ben ndetse na timu yabo ya Coach Gael ni abanyamibare cyane, ntago bashobora kubahuriza hamwe cyangwa se ngo bisange bari muri same location. Iki cyo nicyo, ariko ikintu abantu bakomeje kwibaza bati ese Bruce Melody naba ari Musanze, iwacu na muzika nayo ikaze idafite n'imbaraga wenda nk'iya East Africa nk'iya Bruce Melody na The Ben, ntibizagabanura cyangwa se ntibizagabanura quality kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga, bigatuma birimwe muri ibi bitaramo bishobora kubura abantu cyangwa se bishobora no gucikime benshi. Iki ni kimwe mu bintu nakomeje kubona benshi bigaruka bavuga bati iki nacyo ni imwe mu ngingo zishobora gutuma ibi bitaramo bisa nkaho quality cyangwa se profile byari bifite muri public isa nkaho igabanuka. Ariko nanone reka tugaruke kuri kote y'ibitaramo bya Bruce Melody na The Ben, dushobora kuba turi kwibanda kuvuga yuko iwacu na muzika festival ishobora kuba itagenda neza bitewe n'ibitaramo bya The Ben, tukirengagiza bitewe na line up. Hari benshi mu basesenguzi cyangwa se benshi mu bakurikirana hafi umuziki nyarwanda bonye bavuga bati Bruce Melody aramutse azanye na The Ben gusa ntagira abandi bahanzi yongeraho, byagorana kuba baza gukompeta cyangwa se guhangana niyo iwacu na muzika ishaka kuzanamo ba Logan Joe, ba Davis, ikazanamo ba Chris Easy, ba DS Dora n'abandi benshi batandukanye. Abantu benshi nakomeje kubona bigaruka bavuga bati byasaba izindi mbaraga, ugasanga habayeho icyo bita koroshya ibintu cyangwa se kugira ngo bise nkaho biringanira. Ndakomeje kubikubwira cyangwa se ndabikwibutsa yuko iwacu na muzika izaca mu turere tugera kuri 7 niba ntibeshya, harimo Huye, Ngoma, Nyagatare, Karongi, Muhanga, Musanze ndetse n'akarere ka Rubavu. Ubwo nk'uturere navuga yuko tuvuye mu bushize twari turimo harimo nk'akarere ka Gicumbi, murabyibuka yuko yaririyo, niba mbyibuka neza na Kayonza, niba atari umwaka wabanje gusa, ariko ndabyibuka ko aho hantu bagiye bahanyura. Kugeza kuri uno munsi iwacu na muzika iragarutse, abantu ariko impungenge ni nyinshi, bari kwibaza bati ese nibihurirana, ese nibiza bikagongana bizagenda bite? Naho nkurikiye muri aka kanya ushobora kumanuka muri commentaire ukambwira ese bino bitaramo bibiri giye kuba iwacu na muzika dusanzwe tuyizi, ariko na The Ben na Bruce Melody bafite ibyo bateguje, wowe uri kubona ari ibihe bishobora kuzaba biri popira kuruta ibindi cyangwa se bishobora kuzagira abantu kurusha ibindi? Nawe uraza kumanuka muri comment section umbwire se ku giti cyawe urabibona ute, cyane yuko byamaze kuba debareni, byamaze kuba impaka zikomeye, buri wese araza agashyiraho version ye, undi akaza akavuga ati ngiye mu maso yanjye cyangwa se mu mboni zanjye ndi kubona bizaba bimeze gutya. Ubu rero kugeza kuri uno munsi cyo wamenya cyo iwacu na muzika byo bamaze gutangaza amatariki bizatangiraho, ni itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu bikazarangira ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa munana. Ariko utwo turere turimo hagati ntabwo bigize bamentioninga amatariki bazagenda bajya. Bruce Melody na The Ben nabo bo ntibaranashyira hanze ikijyanye n'uturere bazajyamo, ikijyanye n'amatariki, ikijyanye n'uburyo bizagenda. Gusa igihari cyo nuko ibi bitaramo bigomba kuba kandi bikaba mu mahoro ndetse bikanaba successful kugeza kuri uno munsi. Nayo n'amakuru naguhereza ngiye nk'ibisanzwe
ni Flox Aime, umwana w'umuntu, aratuganira kenshi tugaruka ku makuru menshi atandukanye ya showbiz. Icyo ngusaba ni kimwe gusa, ni subscribe, sharing ino video, ubundi tugiye tubana buri munsi from Monday to Sunday mu biganiro byinshi bitandukanye. Reka nkushimire cyane, ikiganiro cy'ubutaha nacyo ndi kugitegura. Muri Felician Auto Spare Part tubafitiye ibikoresho by'ubwoko bwose, cyane cyane ku modoka zizwi nka Hyundai cyangwa se imodoka z'amakia. Akarusho nuko kubadutumye ibikoresho mu gihe cy'ukwezi kumwe biba bigushyitseho, ndetse n'ababandi bagurisha cyangwa bakagura imodoka z'ubwoko bwose twabatekerejeho. Waba ufite ikibazo cy'BS, aho ntabwo nibagiwe kukubwira ko iyo uguze PS muri Felician Auto Spare Part tugufitiye igaraje ry'icyitegererezo, ari ryo bita Two System Auto Korea Garage. Kandi akarusho iyo uguze PS tuguhereza garanti. Felician Auto Spare Part, igisubizo kuri mwebwe mufite imodoka zananiranye.